ariko Puzzle nta mahirwe yigeze abigiriramo na rimwe. Yabayeho mu bihe by'agahinda gusa, abandi bari kwishima ku ruhande, wafite agahinda kenshi. Ndamwegera neza, ndangije ndamubwira ati akiri ibaruwa y'urukundo. Ati mu by'ukuri nari naragukunze, ni Diane, ari wari uzi ko nagukunze cyane. Ati se ubyakiriye ute? Ati mu by'ukuri naragukunze, ati n'umutima wanjye wose. Nguwo yaje, ati kanze mite mubwira. Mbere yuko agenda ako kanya imvura yisigwa. Nuko Diane yagiye yirukanka, ageze imbere arangije ahita ko agwa hasi. Yaguye hasi arangije atangira kurira ati mana we. Ati ubwo ko ndagaragara gute? Ati ko byose bipfuye. Ati nuko ahindukiye gato yabonye undi mukobwa wambaye neza nk'uko asa, ari mu mutaka nawe yambaye ikanzu y'umweru. Nuko Diane arangije abwira wa mukobwa ati umva, ati uyu mukobwa ati hagarara aho ngaho, hagarara. Umukobwa yarakomeje, Diane akomeje kwitegereza, abona wa mukobwa agiye asanga Zoani. Umukobwa yaragiye, arangije ageze kuri Zoani arahagarara. Nuko Diane arangije ati oya, ati Zoani mundekera, ati uwo n'uwanjye, ati n'uwanjye uwo musore n'uwanjye, mbabarira ntumuterete, ntumubwire ko wamukunze. Ako kanya wa mukobwa yise afata kakabaruwa agahereza Zoani. Arangije amubwira ati Zoani ndagukunda. Diane ati oya ntumwemere uruwanjye, ati n'uwanjye ntumunjyane pe, ntunjyanire Zoani wanjye, ntumujyane. Ati mana nyagasana, agiye kumujyana, ati oya. Nuko Zoani umukobwa yaramubwiye ati naragukunze, ati reka tujyane mu mutaka, reka nkujyane, ati dore imvura irimo kugwa. Zoani yaramuhakaniye. Ako kanya Diane yarahagurutse agenda yiruka nkataye umutwe, ati mana we. Nuko Zoani yahakaniye wa mukobwa, arangije amubwira ati oya ndagiye. Nuko tugaruka hakuno, Bashabe yarahagaze ku ruhande ari kubyitegereza byose uko biri kugenda, bisa naho wari watumye wa mukobwa, nta wamenya neza. Ako kanya Bashabe yarasetse, yamwenyuyemo. Sinzi imipango Bashabe arimo. Umukobwa Zoani yaramusebeje, Diane nawe aramwara, arangije ahita yitahira yirukanka. Isosi yanjye yaguyemo inshishi, ubu ngubu byose byanze, nta rukundo mfite, nta n'amahirwe namwe ngifite. Zoani baramufite, bari kumuhigisha uruhindu, ati ntabwo napfa kumufatisha. Nuko kanya Yola yarahindukiye. Yola arangije akomeza abaza Diane ati none se Diane, ati mbwiza ukuri, ati ntabwo ugeze uvugisha Zoani? Mbwira ntabwo ugeze umubwira ko wamukunze? Diane arangije yaramubwiye ati oya, ati ntabwo twigeze tuvugana, ati ahubwo ati ndumva nshaka gukoresha ubwiherero, reka mbe ngiye kuri toilette, ndumva nshaka kwihagarika. Nuko Puzzle yahise areba Yola, arangije amubaza ati Yola mbabarira umbwiza ukuri, kubera iki buri ko wumvishe ko Diane agiye kuba yareba Zoani uhita ugira ubwoba? N'igihe wumvaga ko ngo afite ibaruwa byaguteye ubwoba, n'aka kanya wari ufite ubwoba, ufite n'amatsiko kumenya buri kimwe cyose. Nuko Yola yahise abwira Puzzle ati Puzzle ntuntekerezeho nabi, ntugire ngo ngiye naba narapanze no plot ngo kugira ngo nzabe natsindira Zoani. Oya, Diane ntabwo naba narapanze iyi migambi yose ngo mbe nayimwohereza kuba yabwira Zoani ko amukunda, ahubwo ngo mpanga ngo kuba namwigarurira. Ati ndabizi nibyo uri gushaka kunshinja. Nuko Puzzle yaramubwiye ati yego niko bimeze, ati none se nimba udashaka kumwigarurira ngaho vuga nihe mpamvu uri kugenda umuhatira ngo nagenda mubwire, ukamubwira ngo nakora ibaruwa ibiki n'ibiki byose? Nuko ako kanya Yola yarasetse, arangije aramubwira ati Puzzle, ati yego ndabyumva, ati yego nigeze mugirira crash ariko hari kera, ati ibyo byararangiye. Nuko Puzzle yaramubwiye ati Yola wimbwira gutyo, ati ntago bibaho. Arangije Yola yese amubwira ati ahubwo Puzzle, ati wowe wasariye Diane, waramusariye, warakrash inzu, uragira urasara, urenda no gupfa, ati ariko wananiwe kuba wabimubwira. Ati se kuki utigeze ugerageza? Niba koko waramukunze kuki utagerageje ngo umubwire ko wamukunze, ahubwo ukagenda ukaguma aho ngaho, ugenda urakarira abantu? Nimba warakunze umukobwa kuki utamurabuye? Nuko Puzzle yaramubwiye ati ese urabizi neza ko ntigeze mubwira? Urabizi ko ntigeze ngerageza kuba namutereta se wenda? Nuko ako kanya Puzzle yarahagurutse, arangije aramubwira ati Yola, ati wari uzi se uko byagenze, yaba wowe yaba Diane ndetse na Uncle, yavugaga papa wa Diane, ati mwese ati nta muntu n'umwe wigeze anyubaha, ati mwaransuzuguye, mwanciye amazi, mumpindura umuntu uri aho ngaho uciriritse w'imbobo, umuntu udafite akamaro na kamwe yagirira umuntu. Ati none se utekereza ko ngiye ku rukundo naba naragiriye umukobwa nta kintu nigeze kuba nagerageza kuba nabikoraho? Ati ntabwo mwigeze munyubaha. Nuko Yola yaramubwiye ati Puzzle, ati wowe uhora uri umuhombyi buri gihe cyose, nta nari mu gukora ikintu kizima, ati ntabwo twigeze tugusuzugura ariko uri umuhombyi mu byo ukora byose. Nuko Puzzle arangije yarebye Yola mu maso, arangije aramubwira ati Yola nuko umbwiye ndi umuhombyi? Murakoze cyane kandi mwarakoze kumbera inshuti nziza. Ako kanya Puzzle yahise ahindukira arigendera. Nuko Diane yaraje, ageze aho ngasanga Puzzle yagiye, arangije abaza Yola ati Yola, ati nibiki byabaye? Ati se Puzzle agiye hehe?
ati nibiki byamubayeho, nibiki ukoze, nibiki umubwiye bigatuma agenda. Nuko twagarutse aha ngaha, Pazo yaragiye uko yakagiye yirukanka, yaraje aruhukira muri supermarket, yaje byamurenze yataye umutwe, nakavura karamunyagiye, yagiye mu mvura, imvura iramunyagira, arazinjira no muri supermarket, sinzi afite ihe mipango, sinzi ngo agiye kuba yakora iki. Nuko Pazo uko yagataye umutwe yaraje akomeza kugenda areba muri supermarket, ageze aha ngaha aritegereza, ati wapi, ati ndi umuhombyi. Yarakomeje agenda yitegereza, sinzi nimba aje kuba yagira ikintu agura. Wifuza kuba wareba ino episode yose kugeza irangiye, wajya kuri channel yacu, iyo ngiyo uri kubona yanditseho Bozi Amani, yitwa gutyo. Jya kuri YouTube wandikeho Bozi Amani, urahita ubona episode zose kuva kuri episode ya mbere. Iyi ni episode ya 22 tugezeho, agasizoni kitwa High School Love Story.